Nta nubwo ntekereza ko iyo kota cyangwa iryo ringaniza byakorwaga abo ngabo barikoraga, ntabwo barebaga abaturage, birebagaho. Umuyobozi akumva umuntu akamiza aragiye nyine, bikaba ibye. Uyu munsi rero hashyizweho sisitemu zituma habaho no kugenzura ko atari ko, niba politiki ari uburezi kuri bose, abana bose bariga, abatiga ni ukubera iki? Niba ari ubwisungane mu buvuzi kuri bose bimeze bite? Hari abantu bagize uruhare muri jenoside mu buryo bweruye, uyu munsi bakabaye banabazwa uruhare rwabo, byanyura mu mategeko cyangwa hari ariko bakwiye kuba barubazwa. Icyo ni icyiciro kimwe kitifuza ko u Rwanda rwavugwa neza, kubera ko bafite ipfunwe ry'ibyo bakoze. Icya kabiri, u Rwanda ni igihugu cya Afurika. Buriya hari ukuntu isi abantu biyubatsemo ubushobozi, bigira abantu bakomeye bagomba kugena ibikorwa byose, hahandi agutegeka niba we mu nzu uko ugomba gutondeka intebe, umwenda ugomba kwambara, umvuzi wawe mu rugo, ariko ni nko mu gihugu, ku buryo ibyo igihugu gikoze cyabyigeneye, kubera ubuyobozi bureba kure, iteka bumva bidakwiriye ko biba ibintu twishimira nk'Abanyafurika, nk'Abanyarwanda. Agahugu gato kavuye muri jenoside kakatangira kuba intangarugero, igihugu gitekanye, igihugu gifite isuku, cyoroshye ishoramari, giha agaciro Abanyarwanda bose by'umwihariko abagore, igihugu kicyemerera abantu kuza bakinjira batagowe na viza, igihugu gishobora gutanga umusaruro cyangwa umusanzu mu kubungabunga umutekano ahandi. Akavuga batayana, ntabwo ari ibintu bikwiriye ku gihugu nk'u Rwanda, igihugu cya Afurika, igihugu gikennye, cyakabaye kiri ahantu ku itapi hasi rwose, aho kigenerwa kandi ntikinabaze, kikakira ibyo gihawe. Umukuru w'igihugu niwe yigeze kuvuga ati n'abantu hanze hariya badutuka, hari ababeshejweho nabyo, babikora bikabatunga bakabihemberwa, akaba nta mpamvu ubundi yakabaye afite yo gutuka u Rwanda ari nk'umunyarwanda warokotse jenoside cyangwa utarayirokotse ariko wafashijwe n'igihugu. Muribuka ubushize mu bantu bafatiwe mu Kinigi bateye mu majyaruguru baturutse mu gihugu cy'abaturanyi, harimo umusore warangije kaminuza muri kaminuza y'u Rwanda yiga kuri buruse ya leta, ukibaza ariko nk'uyu nguyu harya aba yagiye ate? Honorable, murakoze kwemera kutuganiriza. Ni One Nation Radio, ni radio ya diaspora nyarwanda, ijwi rya diaspora. Reka tubashimire cyane ku mwanya muduhaye wo kuganira namwe. Murakoze cyane namwe kuba mwahisemo kutugirana ikiganiro. Yego, murakoze. Honorable Uwacu Julienne, ufite imyanya myinshi wakoze mu buyobozi butandukanye hano mu Rwanda, ariko kuri ubu ngubu uri muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu. Iyo mutekereje imyaka 30 ishize, ubona ubudaheranwa n'ubumwe bw'Abanyarwanda bwarafashije iki kugira ngo igihugu gihari uyu munsi kibe kimeze uku nguku? Muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu, guhera mu mpera z'ukwezi kwa mbere nshinzwe itorero no guteza imbere umuco, ariko ibijyanye n'ubumwe n'ubudaheranwa nazo ni inshingano nakozemo mbere, kandi uretse no kuzishingwa nk'inshingano, ibiba muri iki gihugu n'ibyabaye mu myaka 30 ishize nari mpari nk'umuturage, nari mpari nk'umuyobozi, ku buryo kuvuga uko umuntu abibona ntabwo ari ikintu kigoye. Iyo umuntu avuze imyaka 30 ishize uhera nyine kuri Jenoside yakorewe Abatutsi n'ingaruka zayo, uko igihugu cyari kimeze, Jenoside ihagarikwa ariko ukareba n'icyateye Jenoside. Noneho kugira ngo igihugu cyongere kwiyubaka byasabye iki? Ingorane zari izihe? Hafashwe izihe ngamba?
Yego. Mu myaka 30 ishize, icya mbere ni uko igihugu cyari cyasenyutse, nta bumwe hagati y'Abanyarwanda, nta cyizere cyo kubaho, hari urwikekwe ku rwego rwo hejuru, yaba ari hagati y'abarokotse Jenoside, abayikoze, ndetse n'abo mu miryango yari itashye ivuye mu buhungiro, igeze mu gihugu igasanga igihugu kimeze uko nguko. Ntawatekereza ko abantu bashobora kongera kubana bakiyubaka. Uyu munsi rero turaganira twishimira intambwe ikomeye Ubunyarwanda, ubumwe, igipimo dushingiye ku bushakashatsi bugenda bukorwa, tugeze kuri 94.7%. Ntabwo ari imibare y'ubushakashatsi gusa, ariko urabibona mu buzima busanzwe, mu mashuri abana barigana, mu midugudu turaturanye, mu kazi turakorana, mu bucuruzi turacuruzanya, mu madini turasengana, mu buzima bwose urabibona ko ubumwe ntabwo ari byo gushakisha mu mibare, birigaragaza ko abantu babanye, ariko ntabwo ari ikintu cyikoze. Nuko habaye ubuyobozi bushyize imbere ubumwe bw'Abanyarwanda, bugahitamo ko ari uwakoze icyaha, ari uwagikorewe, ari utari mu gihugu, ari uwari muto, ari umukuru, dushyira imbere Ubunyarwanda, tukarenga amoko, tukarenga uturere, tukarenga byinshi byari byarahawe intebe mu gucamo Abanyarwanda bice. Ikindi, ubuyobozi bwahaye Abanyarwanda icyizere. Buriya hari ukuntu umuntu yavuga ati se ubundi ndiga ngo nzategeka imisozi, kuko gutegeka hari abo bigenewe, hari n'abo bitagenewe. Mu muryango wawe niba nta muntu wigeze akira ubamo, ukumva ko bisa nk'aho ubukene ari karande, ariko ibyo bintu ubuyobozi bwacu bw'igihugu burangaje imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame bwabihinduye amateka, bereka buri munyarwanda ko afite ubushobozi, hatitawe ku nkomoko, hatitawe kuri ibyo byose, ariko ko ashobora guhindura amateka, umuryango wari warabaswe n'ubukene ukavamo umuntu ukira, agahindura ubuzima bw'umuryango, agahindura ubuzima bw'agasozi kose. Abantu batari barigeze bayobora, yumva ko kuyobora hari abandi bigenewe, bakavamo abayobozi mu nzego zitandukanye. Abagore duhabwa umwanya, tugaragaza icyo dushoboye, twubakirwa n'ubushobozi. Urubyiruko rurekurwa guhamagarwa igihe habaye ibirori ngo rutere intebe, urubyiruko rujya mu myanya ifata ibyemezo. Abari bahungabanye, bakomeretse kubera Jenoside, kubera ubuhunzi, kubera ibibazo byinshi by'amateka twanyuzemo, nabo barahumurizwa, babwirwa ko igihugu none ari icyacu twese, nta n'umwe ufite uburenganzira bwo kukirukanamo undi. Hajyaho gahunda zituma abantu bashobora kwiyubaka. Ushobora kwibaza nk'umuntu Jenoside yahagaritswe afite imyaka 5, yabuze ababyeyi, yabuze umuryango, icyizere cyo kubaho no kugira icyo ahindukamo nk'umuntu cyari kigoye. Hajyaho uburezi kuri bose, Leta ikamenya ko hari abatishoboye bagafashwa, yaba abarokotse Jenoside bashyiriweho ikigega cyabafashije, ariko n'izindi gahunda binyuze muri MINALOC n'ahandi, Abanyarwanda batishoboye n'abashyirwaho gahunda zibafasha, bahabwa nk'ikimenyetso gikomeye mu muco wacu, ariko kiteza imbere umubano n'ubucuti, ariko kigateza imbere n'ubukungu. Hajyaho ubutabera butuma umuntu yumva ko ntawe uri hejuru y'amategeko, y'amahitamo yo guhabwa inshingano no kuzibazwa, yaba abakoze ibyaha muri Jenoside ariko n'abandi bakora amakosa nyuma yaho, cyangwa ibyaha bakagira uko bakurikiranwa, ababaye abere bakababere. Gusa navuga ko imyaka 30 ishize hakozwe byinshi mu kongera kubaka ubumwe, mu kongera kubaka ubudaheranwa, kongera kubaka icyizere, kongera guha ubuzima abumvaga ko nta bugihari, mu kwerekana ko burya nta kidashoboka. Imyaka 30 unabirebye kire ku muntu wirengagiza, ukareba aho u Rwanda rwavuye naho rugeze, n'ibintu bigaragara, n'ingufu zashyizwemo zirabonwa, n'ibihugu byahuye na kimwe cya kabiri cy'ibyahuye n'u Rwanda hanini no kuzamuka, biragora kubona u Rwanda rugeze hano, ni byinshi byakozwe n'imyaka 30 honorable iciyeho. Ariko iyo murebye mukareba mu minsi iri imbere, mukareba mu gihugu cyubatswe, mukareba mu bantu kirimo, icyizere cy'ejo hazaza ku Banyarwanda ubona kimeze gute, ushingiye ku rubyiruko ruhari, abaturage ubumenyi babonye, ubona igihugu kizasigara mu maboko mazima cyane? Imyaka 30 iri imbere igomba kuzaba myiza cyane kurusha imyaka 30 isigaye inyuma, kuko imyaka 30 isigaye inyuma twarwanaga n'ingaruka z'imiyoborere mibi, z'amateka mabi. Imyaka 30 rero turangije yubatse umusingi, yubatse urufatiro
rutuma ya migozi ntavuga yakuraga abantu basubiza inyuma ivanwaho urubyiruko rurerwa n'ababyeyi bazima barwifurize neza iyo mvuze ababyeyi ntabwo ari ababyeyi babyawe bakubye ku mubiri gusa ni abakuru ni abayobozi ni abarezi ikindi urubyiruko rwatangiye kujya muri urwo rugendo rwo kubaka igihugu no muri iyi myaka 33 ishize tujye twakira abanyamahanga benshi badusura ugasanga bimwe mu bibazo wabaza batari ko ahantu hose mu buyobozi yaba ari mu nzego za leta yaba ari mu bikorera usanga benshi ari urubyiruko mubigenza mute icyo kintu cyo kuzana urubyiruko rukaba abafatanyabikorwa muri urugendo ugasobanukirirwa inshingano rufite ku gihugu ugahabwa amahirwe yo kugaragaza ubushobozi rufite rukigira ku bakuru bakoze ibikomeye ariko bigasa nk'aho guhererekanya urwo rumuri n'inshingano bitanga icyizere cy'uko mu myaka 33 iri imbere u Rwanda ruzaba ruraheza cyane kurushaho turi uyu munsi ariko nanone ntabwo wabifata gusa ngo ruzaba ruraheza cyane birasaba gukora kuko urubyiruko buriya ngo bihe bikomeye bibyara intwari ibihe byiza nabyo bikaba bishobora gutuma tugira ibigwari niyo mpamvu hagomba kuba gahunda zihariye zituma urubyiruko nyine rusobanukirwa ruhabwa umurongo muzima rukora ukosheje agakeburwa agasubizwa ku murongo twagira n'abatagiye mu murongo muzima tukabyemera kuko ntabwo ijana ku ijana abantu bose bumvira rimwe ntabwo bakora ibintu kimwe ariko gushyiraho imbuga zitandukanye zituma urubyiruko rushobora no gutanga ibitekerezo rukagaragaza uko rubyumva cyerekana ko hari ibyakozwe ariko bikwiye guhinduka iterambere ryaraje ry'ikoranabuhanga uko ibintu byakorwaga mu myaka 33 ishize siko bizakomeza mu myaka iri imbere isi yabaye umudugudu afurika yafunguye imiryango ubundi twareberaga wenda u rwanda mbago zarwo uko rumeze uyu munsi ubu turareba isi yose ifite aho igeze kuko hari ibihugu bitasigaye inyuma nkatwe bitanyuze muri ayo mateka akomeye ese nitujya muri iyo si yihuta umunyarwanda urubyiruko rw'u rwanda rurajyana yiki ruritwara rute hari inzitizi zigihari turavuga amateka yatugejeje no kuri jenoside yakorewe abatutsi ariko ingengabitekerezo ya jenoside ntaho yagiye iracyahari kandi buriya urubyiruko kuko abenshi batabonye jenoside hari igihe tuyivuze n'ingaruka zayo bumva ari ibintu by'abakuru ari ibintu byarangiye niho rero tugomba iteka kuzirikana ko urwo rubyiruko rwigira ku bakuru rugomba kumenya amateka rukamenya aho igihugu cyaguye n'impamvu rugafata ingamba zikomeye zituma yaba ari mu iterambere ry'ikoranabuhanga ari iterambere ry'ubukungu yaba ari iki hari indangagaciro hari umusingi hari inkingi tugomba guhora dusigasiye inkingi y'ubumwe bw'abanyarwanda no guhangana n'uwo ari wese bashaka kudusubiza inyuma kutuzanamo amacakubiri honorable murakoze iyo ngenezera ko igihugu kitava aho cyavuye cyarapfuye kikongera kigashinga imizi kigagera aho kigeze ubu ngubu ubukene bukagabanyuka abantu bakivuza gifite ubuyobozi bubi byose bikorwa kubera ko hari ubuyobozi bwiza byose mwagizemo uruhare cyo nibaza niba u Rwanda koko rukora neza rubasha gukemura ibibazo by'abaturage rubasha kongera kwiyubaka kubaka ubudaheranwa kuki hari kampanye hanze n'amapropaganda yerekana ko mu Rwanda ari ibibazo yerekana ko u Rwanda rubewe nabi n'ibindi bibazo bindi biza mu ruhande rwa negatif aho kuvuga ibyiza bya positif icya mbere ni ukureba abo babivuga ni bantu ki bahuriye hehe n'ayo mateka mabi twanyuzemo hari abantu bari hanze aho hirya no hino kure cyangwa hafi bagize uruhare mu gusenya u Rwanda kuva kera ku bukoloni na nyuma yaho uko byagiye bikomeza hari abantu bagize uruhare muri jenoside mu buryo bweruye uyu munsi bakabaye banabazwa uruhare rwabo byanyura mu mategeko cyangwa hari ariko bakwiye kuba barubazwa icyo ni icyiciro kimwe kitifuza ko u Rwanda rwavugwa neza kubera ko bafite ipfunwe ry'ibyo bakoze icya kabiri u Rwanda ni igihugu cya Afurika buriya hari ukuntu isi abantu biyubatsemo ubushobozi bigira abantu bakomeye bagomba kugena ibikorwa byose hahanda gutegeka ni wowe mu nzu uko ugomba gutondeka intebe umwenda ugomba kwambara umvuzi wawe mu rugo ariko ni nko mu gihugu ku buryo iby'igihugu gikoze cyabyigeneye kubera ubuyobozi bureba kure iteka bumva bidakwiriye ko biba ibintu twishimira
abanyafurika nk'abanyarwanda agahugu gato kavuye muri jenoside kakatangira kuba intangarugero, igihugu gitekanye, igihugu gifite isuku, cyoroshye ishoramari, giha agaciro abanyarwanda bose by'umwihariko abagore, igihugu kicyemerera abantu kuza bakinjira batagowe na visa, igihugu gishobora gutanga umusaruro cyangwa umusanzu mu kubungabunga umutekano ahandi. Akavuga batayana, ntabwo ari ibintu bikwiriye ku gihugu nk'u Rwanda, igihugu cya Afurika, igihugu gikennye cyakabaye kiri ahantu ku itapi hasi rwose aho kigenerwa kandi ntikinabazi kikakira ibyo gihawe. Ikindi navuga ko hari abantu babifata nk'ishoramari, umukuru w'igihugu niwe wigeze kuvuga ati n'abantu hanze hariya badutuka hari ababeshejweho nabyo babikora bikabatunga bakabihemberwa akaba nta mpamvu ubundi yakaba yafite yo gutuka u Rwanda ari nk'umunyarwanda warokotse jenoside cyangwa utarayirokotse ariko wafashijwe n'igihugu. Muri buku bushize mu bantu bafatiwe mu Kinigi bateye mu majyaruguru baturutse mu gihugu cy'abaturanyi harimo umusore warangije kaminuza muri kaminuza y'u Rwanda yiga kuri buruse ya leta kibaza ariko nk'uyu nguyu harya aba yagiye ati hari ukuntu rero abo batadushakira neza bakora recruitment cyangwa recruitment bagashaka abo bakoresha nabo kudashishoza badashyizeho ubwenge akemera kwanduza igihugu cye kukivuga nabi kugisenya akibagirwa ko nta handi azagira gakondo iwabo ni hano. Ubwo rero navuga ko abo babikora bari mu byiciro nk'uko nari maze kubivuga ariko uko babigira kose hari ibyo umuntu adashobora guhakana. Igihugu kiyobowe neza kuko ntidushobora gutera imbere ngo tugiye kuri izo zose tudafite ubuyobozi. Igihugu kiratekanye abakigenda n'abatakigenda barabizi ibipimo bikorwa yaba mu rwego rw'akarere mu rwego rw'isi no ku mugabane birabigaragaza. Igihugu gifite icyerekezo gifatika kandi uza ukanavuga utavuga hari ukuntu u Rwanda rushyirwa ruhabwa amanota make ugereranije n'ibyo umuntu abona. Yabonye ibikorwa remezo, yabonye gahunda zifasha abatishoboye, iyo urebye ishoramari hari ibintu uvuga uti rwose u Rwanda ruruta kure n'ibindi bihugu abandi batekereza ko byateye imbere. Ariko nta nubwo twavuga ngo ibibazo byararangiye, nyine turacyafite ibibazo tugomba gukemura, turacyafite ubukene tugomba guhangana nabwo, ako ntabwo ari bwo byo bakwiye kudufatiraho ngo birengagize ko hari intambwe twateye hari aho tuvuye garagara. Honorable kintu ukomojeho cy'umwe mu bafatiwe mu Kinigi wari warize hano mu Rwanda muri kaminuza ndibuka neza muri SFB yarabwiwe arumva, hanyuma abo bavuga baracyavuga mukora iki kugira ngo abumva batumve ibyo bavuze ahubwo bakomeza kujyana n'ukuri guhari mu Rwanda kugira ngo tutabona benshi bayoba bajyanye n'ibyo nayo makuru aturuka muri za propaganda ziri. Igikorwa buriya gikorwa mu nzego nyinshi, dufashe mu nzego za leta wenda mpereye kuri za ministeri mubona ibiganiro byihariye bitegurwa bigenewe urubyiruko kugira ngo rumenye ukuri, rumenye amateka, rumenye icyerekezo, rumenye uruhare rwabo. Umukuru w'igihugu agaharira umwanya wihariye urubyiruko mu ngeri zitandukanye kugira ngo baze baganire mu nzego z'ubuyobozi. Nk'uko nabivugaga ibyiciro byose by'abanyarwanda birahagarariwe mu nzego z'abikorera itangazamakuru cyangwa hehe, buri muntu wese akwiye kumva iyo nshingano yuko ntabwo ari gusakana ka uzakora ako kazi ko kuvuga intambwe nziza u Rwanda ruteye, ibyo u Rwanda rwagezeho, kubirinda, kubisigasira no gutuma abadafite amakuru y'ukuri batagwa mu bishuko cyangwa mu mutego w'abayobayobya. Niyo mpamvu haba na Rwanda Day, fasha urugero u Rwanda rugasanga abanyarwanda mu mahanga aho bari bakababwira ati muze tuganire, ariko uretse no kubasangaho muba ni muze no mu gihugu murebe hagategurwa itorero tukazanamo ibyiciro bitandukanye, nyuma ukazasanga no mu mashuri ibyo bintu bigarukwaho. Mbese navuga ko inyigisho cyangwa gusobanura ibyo u Rwanda rugezeho, kunyomoza amakuru atari yo yirirwa akwirakwizwa
n'urugendo ariko ni n'urugamba rwa buri munsi. Abo baturwanya cyangwa bahitamo kuvuga ibitari byo bahindura amayeri, ariko intego yabo ntihinduka. Ni no kumenya bahindura yahe mayeri kugira ngo nka kumwe abashinzwe umutekano bavuga bati hari abatekamutwe bateye, yirirwa avuga ati kora ibi n'ubikorera abona iki ngiki. Ni ugukurikirana tukamenya ni biki bishya byavutse munsi bitangazamakuru mpuzamahanga byahagurutse byose, bafashe umurongo nyine wo guhora iteka badusebya, bagiye kuvuga ubusa nkoresheje iryo jambo, kubera ko tugiye kujya mu matora. Kandi guhitamo imyaka itanu iri imbere uko tuzaba tuyobowe bifite icyo bivuze kuri bo. Twagira ubuyobozi buvugirwamo bujegajega budashobora guhagarara bwemye ngo babwire ngo huya Abanyarwanda twahisemo, dore icyerekezo cyacu, niba ushaka ko dufatanya uze, ariko ntabwo ari utugenera. Ntabwo ari byo babibonye, nta nubwo bazabibona, ariko nyine iyo hageze urabibona kenshi. Iyo tugiye kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, ba bandi babaswe n'ingengabitekerezo barahaguruka. Iyo tugiye kujya mu matora barahaguruka. Iyo hari inama mpuzamahanga igiye kubera hano muri buki gihe cya cogamo barahaguruka. Nta kintu gishya bazana, bavuga ibintu bidafatika bidashinga, ariko kubera ko hari ababikora bakabivanamo amaramuko nyine basa nk'abari ku kiraka barakomeza. Ntidukwira gucika intege, natwe dukwiye kumenya ko ari urugamba rukomeza, buri muntu wese agatanga umusanzu we kuri urwo rugamba. Kandi uko byagenda kose twararutsinze mu bihe byashize, ubu si bwo twarutsindwa, kandi ubushobozi bugenda bwiyongera. Hari icyizere cy'uko byashoboka. Honorable Nyemerera, tuganire ku hari ubuhamya mwatanze ubwo mwari mu majyepfo mu gihe cyo kwibuka ku nshuro 29 urubyiruko rwazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 mu cyiswe igihango cy'urungano. Muvuga amateka yanyu yihariye, honorable, tugarutse kuri ariya mateka. Ari amateka mwanyuzemo, ni amateka yabafashije kuba umuntu ki? Ese gukurira mu gihugu muri iriya myaka nyuma yariya mateka bwari ubuzima bumeze gute? Amateka yo nibaza ko wenda yanjye ni ubuhamya natanze, ariko buriya n'abandi bafite ubuhamya bashobora gusangiza, ugasanga wenda buranakomeye kurusha ubwanjye. Ariko mbugarutseho, icya mbere gikomeye ni ugukura utagira ababyeyi. Kuba imfubyi ukabura ababyeyi ubwabyo birakomeye, ugafata inshingano zo kurera nawe ugikeneye kurerwa. Ariko nanone icyoroshye kibirimo ni ugukurira mu gihugu cyiteguye kubera umubyeyi umwana wese, cyiteguye kubera mu mwanya ababyeyi batagihari. Igihugu gitanga ihumure kivuga ati ibyabaye byabaye, ariko ubuzima burashoboka. Nyuma ya Jenoside ubundi byari bigoye gutekereza ko umuntu yabaho ari uwayirokotse, ari utashye ugeze mu gihugu. N'abayikoze bayikoze cyangwa bayigezemo uruhare nibaza ko nabo ubwabo bagomba kuba bataratekereza ko ubuzima bushobora gukomeza. Ariko igihugu cyafashe umurongo ukomeye wo kubakira ku bumwe. Icya kabiri, wo guha amahirwe angana Abanyarwanda bose hatitawe ku nkomoko yabo. Kubakira ku bumwe tugashyira imbere ubunyarwanda nk'igihugu byatumye njyewe ntakomeza kwibaza ngo ese ndi Umuhutu, ndi Umututsi, ndi iki, ngo tugiye muri ya macakubiri twakuriyemo twabayemo y'amoko yatugeje no kuri Jenoside. Kuko nyuma ya Jenoside nta muntu wigeze ambaza icyo kibazo. Oya, ubwabyo bifite ikintu kinini byomoye muri njye, ariko no mu bandi ntekereza bakomerekejwe n'ibijyanye n'amoko. Ikindi, naho amahirwe yo kwiga nk'abandi bana b'Abanyarwanda nabo tuvukana, kuko iteka ababyeyi banjye bagihari by'umwihariko papa yahoraga tubwira ko tugomba kwiga, tugatsinda, tukagira ubumenyi, tukazagira icyo twimarira. Iyo nyuma ya Jenoside ntashobora kwiga kubera ko ntafite umubyeyi undihira, agahinda ntabwo nari kuzagakira. Ariko igihugu cyaramfashije ndiga amashuri yose numvaga ashobora kwiga mu bushobozi bwanjye, narayize ndatsinda. Na mbere ariko yuko ndangiza amashuri hagenda hajyaho
avuga uburyo butuma hari ibyo muganira ubundi mutaganira mu ishuri. Ibiganiro bihuza urubyiruko, bagahura n'abayobozi bakabasobanurira amateka, hanyuma kujya mu nzego z'urubyiruko, kujya mu nama zihuza abayobozi n'abaturage, ibyo nabyo bifite uko byagiye bimfasha kwirenga no kumva ko yego nta babyeyi mfite ariko igihugu kirahari, amahirwe arahari, ntaho mbujijwe kugera ngo kubera ko ndi uwa kanaka. Ya ikindi buriya mu gusangira ubuhamya bituma umuntu atumva ari wenyine, umva ibyawe byoroshye iyo wumvise abandi. Ibyo nabyo navuga ko ari kimwe mu byamfashije. Ntibivuze ko byari byoroshye, harimo ingorane birumvikana, ariko ntabwo ari ingorane zampiranye. Nk'izihe ngorane mwahuye nazo? Icya mbere ni ukurera, kurera nawe utarakura, kuko njyewe mu bo tuvukana n'ingiye mukuru harimo ufite imyaka utarageza imyaka 5, nanjye ntaragira 15, turegeranye cyane. Ntabwo twari abantu batekereza ko dushobora gukura muri ubwo buryo. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ariko ni ibikomere, kuko niba ubuhamya bwanjye warabukurikiye, ni uko umuryango wa mama warishwe muri Jenoside urarangira, hafi bose sigara musaza wa mama umwe na utari mu gihugu. Nyuma ya Jenoside nagomba gusubira gutura iwacu aho twari dutuye, aho Jenoside yadusanze, dukikijwe n'abantu ubundi dufitanye isano cyangwa tuziranye, ariko mu buryo bumwe cyangwa ubundi bagize uruhare mu rupfu rw'ababyeyi banjye. Badusahuye, badukurikiranye twirukanka, umuntu adashobora kubona aho arara, umuntu adashobora kugucumbikira. Bavuga nyine ngo niba ababyeyi barapfuye n'abana bakwiye gupfa kugira ngo batazagira ikindi kintu babaza. Kugaruka rero ugatura aho hantu uri umwana ugishakisha ubuzima ntabwo ari ikintu cyoroshye. Mu buzima iteka umubyeyi aba akenewe, kumva hari ikintu cyiza bagezeho, ushaka iyo umubyeyi waba ahari, hari ikigukomereye iyo umubyeyi aza kuba ahari. Buri iwacu mu gice cy'iwacu twebwe twagize n'ingorane nyuma ya Jenoside habaye intambara y'abacengezi, aho udashobora guhunga ngo ujye mu gice cy'abacengezi kuko wari warakubuza araza kukwica, kuhava naho ukazagera hatari abacengezi ntibyoroshye, mu nzira hagati harimo ibindi. Ariko ibyo byose nshimira ko igihugu cyashyize imbaraga mu kurebera abanyantege nke, cyane cyane abadafite irindi jwi rishobora kubavugira, bigatuma izo ngorane nubwo zitari zoroshye zitaduherana, yaba ari ngiye n'abavandimwe banjye ariko n'abandi bafite ibibazo nk'izo ngizo. Ari niyo mpamvu ubwo bushobozi igihugu cyatwubatsemo, icyizere igihugu cyaduhaye, kugera ubwo ngera mu nzego z'ubuyobozi, buriya hari igihe uganira n'umuntu avuga ati ariko hari umuntu adafite umuntu umusunika, udafite umuntu umuvugira ntawe ugera, ubuse nkajya ninde wansunika? Papa wanjye se, mama wanjye se, musaza wanjye se. Ibyo ubwabyo bituma cyangwa byatumye tugira ubushobozi, twigirira icyizere, ku buryo n'inshingano zitandukanye twagiye duhabwa njyewe bwanjye ariko no mu bandi, umuntu azikora yumva yikorera. Kuko cya gihugu tuvuga ngo ari umubyeyi wacu, twarakibonye ko ari umubyeyi koko, cyatunze kuvangurwa. Kuko nyuma ya Jenoside ibyo abantu bashingiraho bavangura byari bibe byinshi kurusha n'ibyari bihari mbere ya Jenoside. Cyaduhaye amahirwe yo guhindura amateka. Ariko nimutekereze buriya nka ya Jenoside, yo dukomeza itegeko rivuga ko abagore n'abakobwa badafite uburenganzira ku mutungo, njyewe kimwe n'abandi ntitwari kugira amahirwe nibura yo kwifashisha ibyo ababyeyi basize ngo dukomeze ubuzima. Gahunda y'uburezi kuri bose, ibyo biganiro n'inyigisho, inyigisho buriya ntabwo ari zo mu ishuri gusa, hari ibintu byinshi bitugira abantu atari ya masomo twize tugatsinda tugahabwa amanota. Akenshi ibyo wize mu ishuri ni igihe usohoka ukaba utakibyibuka, ariko guhura n'abantu bakuru ubona bashaka kugutega amatwi, baguha umwanya, bagufitiye urukundo atari ukugucenga, bifite ikintu kinini cyane byatwubatse. Mu magambo wenda navuga ahinnye, ni urugendo rutari rworoshye, ni ubuhamya bukomeye, ariko ni ubuhamya bwavuyemo imbaraga kubera ko twabonye igihugu gitandukanye n'icyo twari dufite mbere y'imyaka 36. Honorable, ubona ubuhamya bwawe n'ubuzima wanyuzemo butanga amasomo ki
ku bakiri bato, utanga amasomo ki ku bafite amateka agoye ameze nka mwanyuzemo? Icya mbere ni ukubabwira ngo ubuzima burashoboka, nta habi nta bigoye umunyarwanda uyu munsi yavuga yanyuramo biruta ibyo twanyuze mu myaka ishize. Igikomeye ni ukuvuga ngo iki gihugu ni icyanjye, ubuyobozi bukirimo ni ubwanjye, amahirwe arimo ni ayanjye, ukemera ugakomeza ubuzima ariko ukagira n'amahitamo meza. Buriya iyo umuntu ari mu bibazo ugira amajwi menshi akubwira atari kose, ubundi urabona wagerahe. Umuntu akakubwira ko ntawe wagera kandi hari ibimenyetso bifatika byerekana ko hari abandi bagezeyo, unavuga ko igihugu nta mahirwe kiguha kandi ubibona ko ahari. Ukuvuga ngo rero kugira amahitamo mazima ukabona amahirwe ufite imbere yawe ni ikintu gikomeye. Icya kabiri, hari ibintu tuvuga abantu bakibaza ko ari politike, ngo ubumwe n'ubwiyunge, ngo ndi umunyarwanda, ngo uburenganzira bungana, nk'izo bigira politike rwose mu buryo bwanduye, kuko n'abantu babivuga umva basa nko kubinyega, bavuga nk'aho ari ukuvuga gusa. Oya, turi ibihamya by'ayo mateka. Niba njyewe wavuye aho nkubwiye ngeze aho ndi uyu munsi, nta mbaraga zidasanzwe, nta ndi umuntu usanzwe. Niba narabikoze ahubwo wowe wakora ibirushijeho. Urubyiruko rero bariho uyu munsi bafite nabo ingorane zabo, hari amajwi atandukanye bumva, hari gushaka kubaho neza cyane, rimwe na rimwe tutarebye inzira y'ubwo bukungu cyangwa ubukire aho uri bubone, hari kuvuga ngo ngiye kwizirika ku mateka y'ababyeyi banjye, wagize ibyago nyine ubyarwa n'ababyeyi babi batabaye inyangamugayo, bakora ibyaha, bakora jenoside se, biba umutungo w'igihugu se, baragambana se, abo ni ababyeyi. Ushobora uyu munsi kuvuga rero sinzihakana umubyeyi wanjye, ariko hisemo gukora ibinyuranye nawe, hisemo neza, ayo mahitamo ukoze azakugira umugabo, ku buryo uzafasha n'ababyeyi bawe niba bakiriho guhinduka. Abantu babizirika rwose ku mateka y'ababyeyi y'abavandimwe kandi mabi ntibarekure. Ikindi, reka turyo gushyira imbaraga mu kuvuga ngo iyaba mfite iki, iyaba mfite iki. Buriya hari igihe umara igihe mu kureba icyo udafite n'icyo ufite ntukibone, bikazarangira ubuze n'ibyo wari bubone. Reka turebe dushyire imbaraga mu kureba icyo dufite, icyo twakibyaza, noneho bigatuma naho watekereza ko udashobora kugera uhagera. Igihugu nakomeje kukigarukaho by'umwihariko u Rwanda, ubuyobozi dufite ntabwo busanzwe. Mutekereze ubuyobozi bufata umwana ufite umubyeyi uri mu mashyamba ya Kongo uyu munsi urwanya u Rwanda, ubu nyine aho tuvugira, bukamuha amahirwe yo kujya kwiga agahabwa buruse kuko ari umuhanga, kuko yatsinze neza. Ni ikintu gikomeye cyane. Nimutekereze igihugu kivuga kiti aba babyeyi bashaje bafite umwana ni ruharwa ari muri gereza, ariko bageze mu zabukuru nta kintu bafite kibatunga, bikatubahe ya nkunga y'ingoboka babita akabando, bakayiha buri muntu wese ugeze muri icyo kigero batavanguye. Igihugu kivuga ngo umwana wese wavutse agomba gukura neza atagwingiye, bagaha ibyangombwa byose buri mwana w'umunyarwanda wavutse, wese icyo gihugu wakinganya iki? Ubundi ko hari igihe byasaga nk'umuvumo aho ati buri uwo kwa kanaka nyine bwo waravumwe, ku rundi ruhande bigasa nk'aho wavutse ku muryango urimo umubyeyi cyangwa abantu bameze neza, bigasa nk'aho ari umurage. Uyu munsi dufite abana cyangwa imiryango ushobora gusanga bitewe n'uko umwana yarezwe ashobora guhinduka ikirumbo kandi yaravutse mu muryango muzima. Nta tubyita ngo ni destin. Hari ibintu twita destin atari yo, hari ibintu rwose abantu cyangwa ngo niko Imana yabishatse, ntabwo Imana yadushakiye ikibi. Reka turenge ibyo byose, dufate amahirwe ahari tuyakoreshe, aho ugize intege nke umere ko ari intege nke zawe nk'umuntu, uravuga ati nabuze akazi, ati none se ubundi uriwa wakabonutse se abandi bakabonye bate? Hari umwanya umwe w'umurimo, ari abantu ijana baje, hari umwe uzakabona 99 basigaye ntibakabona. Ahubwo andi mahirwe yatuma aho kazi kaba kenshi
nayahe. Yego. Nasoza rero kuri iyo ngingo mvuga nti rwose aya mateka akomeye twanyuzemo, aya mahirwe twagize yo gusohoka mu mwijima tukabona urumuri, tukabona ubuyobozi, tukabona navuga icyerekezo gitanga icyizere cy'ubuzima, tuyafate tutajenjetse kandi tumenye ko aheza imbere ntabwo ari inkunga, ntabwo ari impano, ntabwo ari gift. Tugomba kubikorera, tugomba kubikora nk'igihugu, ariko uragomba no kubikorera nawe nk'umuntu. Cyane honorable, murakoze. Aho ngaho ukomoje, ndagira ngo tunaharebe mu buryo burambuye muri mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi. Mwagiye mugaragaza gukora neza na loyalty ku gihugu, ariko hari abandi bayobozi twumvise twanabonye si mu myaka ya kera ni mu myaka ya vuba, bavuzwe muri ruswa, bavuzwe mu kwambura, bavuzwe no mu bindi bikorwa bibi byo gutwara amafaranga y'abandi no kunyereza imitungo igenewe abaturage, ugasanga bibajyanye no mu manza, bibajyanye no muri gereza. Niki wabwira abakiri bato bafite inyota yo kuza mu myanya y'ubuyobozi? Ni izihe ndangagaciro zikwiriye kubaranga? Ni ibiki bakwiriye kwirinda twafata nka kirazira kugira ngo bazaze babakorere mu ngata, yewe babe banakora neza kubarusha? Buriya hari ikintu cyitwa icyizere gikomeye. Kugirirwa icyizere ni umwenda. Yego. Icyizere kirahenda, icyizere ariko kiranavuna. Iyo umuntu akugiriye icyizere aba agushyizemo umwenda, bivuze ngo ugomba guhora uzirikana ko umwanya w'umurimo urimo ntabwo uri kuri kamara, ntabwo uri kuri gitangaza, ntabwo ari uko hatari abandi babikora, ariko nyine uwo mwanya wagirirwa icyizere. Ukora uko ushoboye kugira ngo icyizere wagiriwe, uwakikugiriye cyangwa bakikugiriye ntibazicuze. Niwa ngo bisaba buri giteka kwisuzuma. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, buriya abayobozi tuba abayobozi ariko turi abantu, dukomoka muri ya sosiyete. Hari igihe umuntu aba afite ingeso cyangwa imico mibi muri we, akashobora kuyihisha cyangwa kumenya uko ayitwara mu gihe runaka, ariko uko byagenda kose abanyarwanda bavuga ngo umuntu akiri kimwe rukankana, nta kiri kimwe rukankana. Icyo kikurimo kibi, ubundi wagombye kuba urwana intambara yo kugitsinda, kubera ko cya cyizere wagiriwe hari ahantu cyagushyize hataguha amahirwe yo gukora amakosa washobora gukora ubundi. Ufata urugero, wenda wavuze iby'ubujura, ariko reka mfate nk'umuntu usanzwe anywa inzoga. Ushobora kunywa inzoga mu buryo busanzwe ugasangira n'abantu mugasabana, ntabwo ari bibi. Ariko uri umuyobozi ukanywa inzoga ugasinda, uretse ko gusinda no ku bandi bundi bitemewe, ariko hari ishusho utwaye y'ubuyobozi ngo ikidakwiriye ukoze, hari igihe abandi bakibonye bwira ko ariko bikwiye kugenda. Dutanga urugero mu byo tuvuga, mu byo dukora, uko twitwara. Umuyobozi rero igihe agiriwe icyo cyizere, agomba guhora iteka yisuzuma, akamenya ko atakiriwe wa wundi wa mbere, hari urundi rwego agezeho. Icya gatatu, kijyanye n'umutungo wabivuze, reka mbabwire, wagiriwe icyizere muri iki gihugu bakaguha inshingano ukazikora, nta gihombo kibamo, kuko dukora duhembwa kandi tubona amafaranga atari make ugereranije n'abandi bakora imirimo. Ingeso yo kutanyurwa rero no gushakisha indonke mu nzira zitari zo rwose n'urubyiruko rubyumve, ntacyo bigutwaye kwakira igihembo cyangwa umushahara ibyo ubona mu buryo bwemewe n'amategeko ukabikoresha neza, kuko iyo ubikoze utera imbere. Uko igihugu cyiyubaka kikongera ubushobozi, nawe bikugeraho. Iyo ushatse inzira y'ubusamo rero ishobora kuguhira bwa mbere, ariko sinzi ko byaba bwa kabiri n'ubwa gatatu, kandi ngo ubu uba abonwa n'uhagaze. N'igihe hataragira ukubona, nawe nta mahoro ugira mu mutima. Aho kugira ngo ushyire imbaraga mu kazi kawe, ushaka ikintu gitwikira cya cyuho kikurimo cyo kutanyurwa. Indangagaciro rero navuga zikwiye kuranga twebwe turi mu nshingano. Icya mbere, hari ikintu cyitwa kunyurwa. Atari kunyurwa ngo uhagarare aho ugeze, oya, ukanyurwa n'ibyo ubonye mu nzira zitanduye, mu nzira nzima. Icya kabiri, hari igihe tuvuga ngo gukunda igihugu, umuntu akibwira ko gukunda igihugu ari ukuririmba indirimbo y'igihugu.
ntabwo ari ibyo. Iyo wakiriye ruswa, iyo wibye amafaranga yari agenewe ibikorwa, ibyo byose waguhaye ruswa, umwambuye ako yari afite nk'ubushobozi kagomba kumufasha kugira intambwe atera, cyangwa utwaye amafaranga yari agenewe ibikorwa byari guhindura ubuzima bw'abandi Banyarwanda. Ubwo rero gukunda igihugu bivuze gukunda abenegihugu, guharanira ko gitera imbere kugira ngo inyungu rusange zijye imbere, uzagere nawe ubona izawe. Nta gukira umuntu aciye mu nzira y'ubusamo, niyo ubigezeho ntabwo biramba, niyo ubibonye ngira ngo kubicunga birakunanira, kubera ko uba wumva n'ejo uzabibona n'ejo uzabibona. Urubyiruko ndabizi uyu munsi aribwo kera umuntu yigereranyaga n'abantu baturanye bati njyewe bacu dufite inzu imeze neza, dufite umuriro, dufite amazi, dufite imodoka itujyana ku ishuri, ukumva ibyo birahagije. Hari rero pressure cyangwa igitutu noneho kitarebera gusa mu bo muturanye, mu bo muri mu cyiciro kimwe, ureba umuntu umaze imyaka 30 akora ugashaka kubaho nkawe uwo munsi wowe watangiye akazi, inzira yawe uyigize ngufi cyane. Cyangwa se tugashaka kwigereranya n'abandi bo mu bindi bihugu bafite amateka atandukanye n'ayacu, bafite imico itandukanye n'iyacu, bafite aho bavana hatandukanye n'ayacu, ukumva umwana w'i Kigali ufite umuryango rwose wundi udafite icyo ubaye arashaka kubaho nka Rihanna cyangwa aba bastari, bikamushyira ku gitutu akagishyira ku babyeyi, yagira amahirwe yabona akazi wa mugana agiriwe cya cyizere agashaka kugira vuba vuba ngo avanemwe. Nta hantu tuzajya, igihugu kirahari. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavuze ngo iki gihugu natwe turahari to stay, tuhari ntaho tuzajya, turahari. Aho kugira rero ubugugu n'ubusambo ushaka gusambira byinshi, bavuga ngo isura isambira byinshi igasoza bike, bigendemo buhoro buhoro birashoboka. Uyu munsi ndabivuga mfite gihamya, ntabwo ndi umuherwe ariko nta nubwo ndi umukene, kandi ibyo mfite numva mfite ishema ryo kubitunga, kuko ari wese wambaza ngo ibitunze byavuye nabimubwira, ntabwo ushobora gucurika umutwe ngo oya, ariko bibaze kubura amahoro y'umutima kubera ko wambuye umuntu ikimugenewe cyangwa ibyo ufite udashobora kubisobanura. Rero biri mu mategeko, abantu bose bakwiye kubimenya ko ikitari cyawe si icyawe, igihe ugifashe bikende bitebuke uzagisobanura. Kandi buriya uko igihugu gitera imbere, uko isi itera imbere, icyo ubona kiriyongera mu rwego rwose waba urimo. Twirinde rero umururumba, twirinde gutatira igihango, tugenda tugirirwa icyizere twahawe, twigire ku ngero nziza z'ababonye ubushobozi cyangwa ubukungu mu buryo bwiza, kuko nabo barahari bagakira rwose bakaba baherwe ariko mu buryo butanduye. Muri itangazamakuru mubamo murababona abana b'abasore rwose ahitamo kwiyambika ubusa akajya ku ruhande rw'abamwice cyangwa bamwishe cyangwa kugira ngo gusa bamuhe amafaranga, ariya ntabwo aramba, uriya ni umuvumo, ntabwo ashobora kuyatunga rwose ngo amuhe. Umuntu atunzwe no kuvuga igihugu nabi akamuha amafaranga ni ubugwari bwo ku rwego rukomeye, ababyeyi babo bicwa n'agahinda. Ntabwo rero rwose bikwiriye. Rubyiruko dufite ingero z'abantu bazima bakoze neza, bakora niba ari business akora business neza, niba ari mu nzego za leta akora akazi ke neza, bagenda bazamuka, yaba ari mu myanya y'imirimo, yaba ari mu byo batunze, reka twigane izo ngero. Honorable, turi kugenda tugana ku musozo, murarabindusha cyane. Muri za 80 kuri Repubulika ya kabiri nibwo Habyarimana yazanye icyo yise iringaniza mu mashuri no mu mirimo, akavuga ati ica kimwe kirafata aba, ikindi kirafata aba, ikindi kirafata aba, byanakomeje nyine bamwe barahezwa. Iyo urebye nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, niki cyafashije u Rwanda gusenya ibyo? Niki kihari ubungubu politike za leta ukuntu zubatse zituma bavuga bati buri banyarwanda barahagarariye, usibyo kutanamenya ngo uyu ni uyu, uyu ni uyu nguyu, ku buryo nta muntu ushobora kujya hanze ngo avuga ni dominance ihari ku myanya y'ubuyobozi n'aba ngaba? Buriya guhitamo kubakira ku bumwe zakemuye ibintu byinshi, kuko no gushyira umuturage ku isonga, kuvuga ngo ibyo byose ari abayobozi tubereyeho abaturage, yaba ari mu nzego z'ubuyobozi ntawaremewe kuyobora n'utararemewe kuyobora, hakajyaho uburyo n'abari binyura mu matora hajyaho ibifunguye kuri buri munyarwanda wese,
n'umwihariko ku cyiciro utekereza ko kigikeneye gufashwa kubera ko amateka nyine yatumye badashobora kubaka ubushobozi ngo bagere ku rwego rumwe n'abandi. Ibyo biri mu mategeko, kuba byaragiye mu itegeko nshinga, byahereye no ku biganiro byabaye mbere yaho, uravuga za 1980 bavuga ngo ni iringaniza, ariko biro bisanga atari n'iringaniza. Kuko niba prefecture imwe muri prefecture 10 zishobora kwiharira ibirenze 50% by'ingengo y'imari y'igihugu, ngo se waringanije iki n'iki? N'ubusambo gusa nta kindi. Rero leta y'ubumwe kuko yagiyeho nyuma ya genocide yabaye indunduro y'imiyoborere mibi y'ivangura y'amacakubiri no kwikubira yari byaranze igihugu. Ubu ngubu imihanda, amazi, amashanyarazi, amavuriro, amashuri ntabwo ajya kushaka iwabo wa minister, iwabo wa depute kanaka. Ingengo y'imari y'igihugu uko ingana itorwa hashingiwe ku bikenewe kandi bigasaranganywa mu gihugu hose. Icya kabiri, mu kujya mu myanya nari mbivuze, hari amahame y'isaranganywa ry'ubutegetsi, yaba ari ingira mu mitwe ya politiki, yaba ari ibiki, birahaye birasobanutse. Ikindi ariko buriya nta nubwo ntekereza ko iyo kota cyangwa iryo ringaniza byakorwaga na abo ngabo barikoraga, ntabwo barebaga abaturage, birebagaho. Umuyobozi akumva umunakamiza aragiye nyine bikabibye. Uyu munsi rero hashyizweho sisiteme zituma habaho no kugenzura kuba atariko niba politiki ari uburezi kuri bose, abana bose bariga, abatiga ni ukubera iki? Niba ari ubwisungane mu buvuzi kuri bose bimeze bite? Ishusho y'igihugu iragaragaza iki? Niba ibikorwa remezo bigomba gusaranganywa mu gihugu, kuko buriya leta n'imyanya y'imirimo dufite ni mike cyane ku buryo tanatanga akazi ku banyarwanda bose bashaka kuyijyamo, ariko uyijyamo politiki imuyobora nuko umunyarwanda wese angana n'undi. Amahirwe atangwa mu burasirazuba agomba gutangwa mu murengerazuba, mu majyaruguru, majyepfo no mu mujyi wa Kigali. Noneho hakaba no gucukumbura umwihariko wa buri hantu, Bugesera, Amayaga wenda n'ahandi, hari harafashwe nk'ubutayu nk'aho nta cyabaye. Hakaba umushinga wihariye uvuga utireka aha hantu hasa nk'aho haciwe iteka ko nta buzima buhaba, hashyirwa imbaraga zihariye. Ahantu hari abantu bakinnye cyane bishingiye ku bushakashatsi bwakoze, bavuga ati reka tugire gahunda zihariye zijya hariya mu gikongoro ya kera. Umunegeza kuvuga ati ariko inzara yicaga abantu ku gikongoro, kwita kivuga abagomba gupfa barashize cyangwa inzara yarashize. Twari tuzi ko Amajyaruguru aricyo kigaya cy'u Rwanda, ariho hava ibirayi. Ubu Nyamagabe na Nyaruguru biravayo byinshi kandi byiza. Bara rero gusesengura kure umwihariko wa buri hantu, hagashyirwa imbaraga zihariye bitewe n'ikibazo gihari. Ubwo rero iyo politiki, kuyishyiraho uwo murongo wa politiki, gushyiraho inzego zibishinzwe no gukurikirana muri accountability yo guhabwa inshingano no kuzibazwa, niba abashinzwe gushyira mu bikorwa bubahiriza kuko wa murongo wa politiki. Niyo mpamvu nyine tugira n'imihigo tukanayibazwa. Umuyobozi w'akarere akabazwa impamvu ahayobora hari hakiri inyuma, hakiri ibibazo. Minisitiri akabazwa impamvu bimeze bityo, abari muri mu nzego z'abikorera no bakumva muri uwo mbuke bagomba kujyamo, buri wese akagira icyo atanga. Ni icyemezo n'amahitamo igihugu cyakoze kandi yari akwiriye. N'amahitamo igihugu cyakoze kandi yari akwiriye. Turi kugana ku musozo wa honorable, wakomoje ku bya life expectancy cyangwa esperance de vie y'u Rwanda uri kugera mu myaka 70, ishobora kuzamuka ikagera 80, 90. Why not? Nyagasani nagutiza ubuzima, nibyo nkwifuriza, nibyo nkusabira, ukagera muri iyo myaka 80, 70. Urashaka urifuza gusazira mu gihugu kimeze gite? Igihugu cyiza. Igihugu cyiza ni ukuvuga igihugu gitekanye, igihugu kirimo abanyarwanda bafite ibyangombwa buri muntu wese akeneye kugira ngo abeho, igihugu giha agaciro umuco wacyo kuko buriya umuco ni ikintu gikomeye. Abana bavutse barakuze badafite ibikomere by'amateka, kuko ubu ngubu turavuga imyaka 30, ariko usanga bya bikomere bitarakira, hari ubwo ababyeyi babisigira abato.
turacyafite ibibazo by'ihungabana, ibibazo by'abantu batarasobanukirwa neza ibyabaye. Mu myaka yanjye rero hari uko igihugu nkifuza ku bakuru bazaba bahari bumva basize abana, basize abato mu gihugu gifite icyizere cyo kubaho, atari ukubirebera gusa ku myaka yo kubaho, ariko n'ireme ry'ubuzima babayemo. Hari ubuzima kuko buri muntu wese yakwifuza kubamo, ari igihugu cyubashwe gifite agaciro, tutagirwa insina ngufi ngo hari abantu batekereza ko bagomba kutugenera uko tubaho. Igihugu tuzaba tuvuga ngo hari isomo ry'amateka dutanga no ku bandi, ku gihugu gishobora kubaho kigapfa, ariko gikomeye ku gihugu gishobora kuzuka kigahagarara cyemye, kigakora, kigatera imbere. Honorable, murakoze cyane. Yabashimiye cyane. Reka ku ruhande rwa One National Radio tubashimire umwanya mwaduhaye, tuba tubize amahoro inshingano nyinshi kuba mwatuganirije, ni iby'agaciro gakomeye cyane. Ndabashimiye namwe musanzu mutanga mu kwigisha Abanyarwanda, by'umwihariko ariko Abanyarwanda batari muri iki gihugu imbere bari mu mahanga, kugira ngo u Rwanda aho bari bakomeze barugendane, bumve ko rutari kure yabo. Murakoze cyane. Merci.